ndamukiriza mugenzi wa ukwegereye gusuhuza ntabwo twirirwanye twese twavuye ahantu hatandukanye turiye mu mirimo itandukanye mwifuriza ikaze umunezererwe umwishimire kuba Imana yamuguhaye kugira ngo akwicare ku ruhande uyu mugoroba n'ubuntu ya tubikore gutyo rwose mwagize neza murakoze cyane kubikora tunezererwane mu mwami Kristo Imana ishimwe ndashimira Imana nanone kongera kugaruka Imana yongeye kudusoboza mu by'ukuri natangiye iki cyumweru ndumva mfite intege nke nyinshi nari maze ibyumweru bibiri nica buri munsi icyumweru cya gatatu uza kugitangira hano ariko ndashimira Imana ko Imana iri kumbashisha amen dusobozwa byose na Kristo uduha imbaraga ndashimira Imana rero tumaze iminsi turi kuganira kuri uyu mutwe w'amagambo guhindurwa gusa na Yesu Kristo guhindurwa gusa na Yesu Kristo twavuzemo ibintu byinshi cyane zishaka kubisubiramo ariko ndashaka kugira aho mfatira kugira ngo binyinjize mu cyo ushaka kuvuga uyu mugoroba ndashaka guhera aho twe twibajije ikibazo ese gusa na Yesu Kristo niki aho rero ndumva niho hari ipfundo ry'ikibazo ry'inyigisho yacu aho ngaho niho hari le nœud de notre enseignement aho ngaho niho bintu byose byikubiye aho ngaho niho byose bihuriye ese gusa na Yesu Kristo niki ni byiza twabwiwe ko uyu mwaka ari umwaka wo guhindurwa gusa na Yesu Kristo twabwiwe yuko uyu mwaka Imana ishaka ariko dusa na Yesu Kristo twabwiwe yuko uyu mwaka imiryango igomba gusa na Yesu Kristo dore ko n'iki cyumweru cya gatatu umwihariko wacyo nuko turasengera turifuza turi kubwira Imana yuko turifuza ko imiryango isa na Yesu Kristo abapapa base na Yesu Kristo abamama base na Yesu Kristo abana base na Yesu Kristo abakozi base na Yesu Kristo abakoresha base na Yesu Kristo n'abakoresha n'abakozi bose dusa na Yesu Kristo maze umuryango usa na Yesu Kristo umuryango uramutse usubaye na Yesu Kristo umuryango uramutse usa na Yesu Kristo ndetse n'itorero risa na Yesu Kristo n'igihugu kizageraho gisa na Yesu Kristo kuko byose byatangiranye mu muryango amen ariko ibi bintu nubwo tubibwirwa nubwo tubyigishwa ni na byiza ariko tumenya niki imana ifite ku mutima wayo niki itekereza kuri iki kintu duhamagara gusa na Yesu Kristo ese gusa na Yesu Kristo ni imvugo gusa na Yesu Kristo ni ukugira ya shusho Kristo yari afite ku isi ya shusho yari afite ku isi uko yasaga ya misatsi yari afite uburebure bwe ubugufi bwe uko yarateye ari mu munyama n'amaraso nuko gusa nawe niko gusa na Yesu Kristo no gusa na Yesu Kristo twashingiye ku ijambo ry'abafilipi igice cya kabiri umurongo wa gatanu kugeza ku murongo wa munani reka nongere nsome kuko hariya niho inyigisho yacu ikubiye aho ngaho niho turi gushamikira dufata ingingo ku yindi bibiliya itubwira ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu uwo nuko yabanje kugira kamero k'imana ntiyatekereje yuko guhwanya n'imana ari ikintu cyo kugundira ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka niyanga no gupfa ndetse ku rupfu rwo ku musaraba bana b'imana tugomba gusobanukirwa icyo imana itubwira ni ukuduhamagara gusa na Yesu Kristo gusa na Yesu Kristo ni ukugira wa mutima wari muri Kristo Yesu ni ukugira bya bitekerezo byari muri Yesu Kristo ni ukugira ya marangamutima Yesu Kristo ni ukugira uburyo Yesu yarebaga nawe ukareba gutyo ni ukugira imvugo Yesu Kristo ni ukugira imyifatire Yesu Kristo ni ukugira imitekerereze Yesu Kristo uko niko bibiliya itubwira gusa na Yesu Kristo biteye ni ukugira wa mutima we narababwiye yuko iri jambo kugira umutima we mu ndimi zitandukanye bagiye bakoresha andi magambo mu bafaransa baravuga ngo kugira amaranga mutima yari muri Kristo Yesu kugira ya feelings kugira sentima yari muri Kristo Yesu abongereza baravuga ngo kugira ubwenge Kristo yari afite kugira imitekerereze ya Kristo kugira imyumvire ya Yesu Kristo nugira gutyo niko gusa na Yesu Kristo gusa na Yesu Kristo aba ari imvugo ni ibintu bifatika ni ibintu bigaragara ni ibintu biboneka n'amaso iyo umuntu atangiye guhinduka asa na Yesu n'ababana nawe n'abamureba n'aho akorera n'aho aba n'abo yirirwana nabo barabibona ni ibintu bigira fakti ariko byose bitangirana n'imyumvire yari muri Kristo Yesu we need to have the mind which was in Christ
benefit. Ese mistake is yari shingiye. Yari shingiye mukubira umutima wo kwitanga, umutima wo kubigitambo, umutima wo gupfa. Iyo mitekerereze yo kubigitambo niyo tugomba kugira muri twebwe. Aho tubaho mu buzima tutifuza kubaho gusa ku bwacu. Tutikubira, tutikunda, tutareba yuko nta kindi tumereho twebwe. Iyo mitekerereze yavuye mu bwami bw'Imana. Ahubwo gusa na Yesu Kristo ni ugutangira kwiyanga, ni ugutangira kurekura, ni ugutangira kuvayo, maze tukabaho ku bwa Kristo. Ibyo ni ibintu bigaragara. Twavuze ko iyi mitekerereze yari muri Kristo Yesu yagiye igaragara mu buryo mu bintu bitatu, mu buryo butatu. Muri rya jambo nanone twasomye, ikintu cya mbere tubona ni renoncement. Ikintu cya renoncement ndi kugisubiramo, nzongera mbisubiremo, iki kintu ni ipfundo ry'ubukristu. Iki kintu cya renoncement, c'est le nœud même de la chrétienté. Si tu passes à côté du renoncement, tu passes à côté du vrai chrétienté. Urabizi ubu ngubu nibwo turi gufata ibintu nk'uko tubishaka. Umuntu araza ndashaka gukizwa, akazi uko ashaka ngo Kristo amwakire uko ashaka. Who told you that? Yesu ntabwo yapfaga kwakira abantu gutyo. No! Umugabo yaraje, Yesu Kristo ndashaka kukurikira. Ushaka kumurikira, yeah, okay. Reka kwanza mbaze mubaze ikizamini. Umva hasi na nyoko, oh, baza abantu bose. Baza na data na mama ndabuba. Ufasha abatishoboye, ndabikora rwose. Amaturo Mose yanditse mu gitabo cy'ubikora, ndagiye bikora. Ibi nabyo by'ibikora arabikora. Ujya ufata mugore mugenzi wawe rwose ni ukuri uzabaza abantu banangira ubuhamya. Amubaza ibintu, amubaza ibintu, amubaza ibintu, umugabo aravigura, aravigura, aravigura. Yesu ageze aho aramubwira ngo now I want to go now to the renouncement because there is the key for Christianity. Aramubwira rero noneho kuba washoboye byose genda ufate ibyo ufite byose ubigurishe ubihe abakene maze uzehe unkurikire. Yesu Kristo ntabwo yapfaga kwemerera umuntu uwo ari wese kumukurikira uko abonye kose. No! No! Urabona ubu ngubu ni bwo turi gutegera Imana tuze uko tumeze kose nuko mbese nta kibazo, nta kibazo n'Imana y'imbabazi. No! Niyo mpamvu ubona ubukristu bwacu bw'iki kinyejana ni ubukristu budafatitse, ni ubukristu butarimo imbaraga, ni ubukristu butakomeye. Kubera yuko dutekereza yuko ubukristu ni ibintu umuntu ajyamo tu uko bispesifije kose, uko bimeze kose, uko bihagaze kose, uko bisa kose, nabijyamo kandi bigashoboka. No! Ntabwo uko umeze kose, uko utekereza kose, uko ufite kose, uko uhagaze kose, wabijyamo bikagushobokera, ntibishoboka. You need to renounce. Sishobora kwibagirwa umwana w'umukobwa dadi yanyohereje. Yaraje aha dadi aramwakira rimwe mu gahunda ye yo kwakira abantu, maze amaze kuvuga nawe aramubwira ngo utuye he, ntuye Gikondo. Ugende, mfite umuhungu wanjye hariya, ugende, ndaza kuvugana nawe maze mukomeze gahunda hamwe. Nicaye muri biro nakira buri kwa gatatu umwana w'umukobwa arinjira. Umwana w'umukobwa arinjira, umwana w'umukobwa uhagaze neza, iyo sinababwira. Aricara imbere yanjye, uvuye hehe, witwa nde, tutangira kuganira no kumenyana, tuza kugeraho arambwira ngo no, feti najyana kuri gahunda ya Apotre Masasu. Oh, ok. Apotre Masasu yakubwiye iki? Yambwiye ngo nze nshake umuntu bita Patrick Masasu. Arabifasha mu kibazo dufite ni kiri. Tutangira kuganira, turaganira, turaganira, turaganira. Tugeze ahantu rero, nanjye nkubita aho, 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 aho ngaho. Ndabwira rero reka nkubwire. Mbere ko tunakomeza genda usezerere wa muhungu. Je vous dis, vous ne pouvez pas comprendre comment les gens... Hari abantu batanga agaciro ubuzima bwabo bw'ikristu kandi bagasaga, bagashaka gusarura umusaruro w'ubukristu. Umwana w'umukobwa turaganira, tuganire mu kibazo kimwe yasanze afite. Yari afite ikibazo yuko afite umwana w'umusore bagendana ndetse babana nk'umugore n'umugabo, yewe banakuye mu nda n'indi n'indi zo. Kandi akambwira ngo no, uwo musore ahubwo niwe wafashije kujya gusenga, ni nawe yambwiye ngo ngiye gushaka Apotre Masasu. Ndamubwira no, uyu ahubwo niwe ugomba kubanza gutandukana, uyu musore utaratandukana nawe. Hano n'ubwo uri gupfira. Umwana w'umukobwa arandeba muri biro ararira, ararira. Ndamubwira rero ntacyo twakora tubanze gukemura. Niba utekereza ko Yesu Kristo apfa gufata ibintu uko bigiye kose, ntabwo bakubwije ukuri. Yesu Kristo ntabwo apfa gufata uko bije kose. Yesu Kristo ntabwo ari depotoire, my friend. Reka nkubwire, Yesu Kristo ntabwo ari depotoire aho tuzana ibyo dufite byose tukajugunya mbere. No!
ararira ndamubira my sister nabundi buryo niyo nzira niba ushaka gukira no kubohoka niyo nzira kandi pastor nabubyumva uyu mwana w'umusore ahubwo ni wafashije gutangira gusenga ndamubira none yakufashije gutangira gusenga ajya senga ngo yajya senga asengere arahambira amaze kwambira ndamubira none se uwe mumaze gukora ibi byose ukatatekereje ko uwe ahubwo ni ukeneye imana ni wakuyoboye muri ibi bintu n'aya mavuti kuko yagusunika wowe So sometimes abantu baraza bakagira ngo twebwe n'ugupfa gusenga gusa. Niyo mpamvu ubona hari mu na rimwe hari n'abantu dusengera Imana bakagira ngo mukozi wanjye bireke gusa wowe ni wari guturika yorere jyewe ndabizi byose byose. Yorere wowe uri gusengera iki? Hari abo dusengera ugasena ibiganza ugashyiraho ibirenge ukicarira ugasiga amavuta ugasiga amazi ugagira ugacurukura ugacurika ugacurukira Mungu anapasa mwenye iko na sikata kandi byose nyiribayazana niwe kandi azaho bitira juste simplement parce que il ne veut pas renoncer à certaines choses ntabwo ashaka kurekura ibintu runaka ntashaka kubivamo ntashaka gutandukana nabyo arikubiye arakundiriye akundira icyubahiro cye niba amenya ko nakoze ibindi bintu Ndashaka yuko mbere umubyeyi
afite ububasha bwo kwigobotora mu maboko yabo afite ububasha bwo kuvugisha mu bagapfa afite ububasha bwo guhamagara abamarika bamanuke babamare bose guca bugufi Kristo yatambutse nk'abatazwi muri Yesaya igice cya 55 biravuga ngo inave ni bote ni ekla il est passé inaperçu ni bote ni ekla il est passé inaperçu cependant il était le prince cependant il était le seigneur de la terre cependant il était le créateur yarumuremyi ariko atambuka nk'aho atazwi naona kamaro n'agaciro afite ucyabugufi ikintu twavuze kumvira no kuganduka nacyo ni ikindi kintu kigaragaza wa mutima umutima wo kuba igitambo a dying mind is expressed also through obedience and submission niba utajya wumvira yewe kumvira ni kuvuga nawe ntabwo ndi kuvuga gusa mbere y'imana I'm talking about submission in any area of life. In your job, in the church, in the leadership, in certain authority, everywhere in the family, ndavuga mu muryango, mu itorero, mu buyobozi, ahantu hose. Submission. Submission igaragaza ko uyu muntu afite umutima w'ubupfa, afite umutima w'igitambo. Na wa mutima wari muri Kristo Yesu. You must drag one another matter. Just because he don't want to submit. How can you call me your pastor and you are not submitting to my leadership? How? That's the way. But you are contradicting yourself. This is my pastor, the man of God. Ah, my pastor. This is my leader. But you are not submitting to my authority and my leadership. How can you explain that? Ce n'est pas contradictoire. Oh, Jésus, tu sais que tu es un homme. Jésus Christ, tu sais que tu es un homme. Il y a des gens qui ont été en leadership. Il y a des gens qui ont été en leadership. Submission and obedience is very important. We have to go yara ganduze. Christ yara ganduze ni yanga no kupa. Aganduka aho bimugeza ku rupfu. Aho bimusaba maraso ye. Araganduka kugeza byo musaba ubuzima bwe. Basi tukicara turashaka gusa Yesu Kristo. Twabigize imvugo. Twabigize indirimbo. No, there is a cost, my friend. There is a cost, my brother. There is a cost. Bitu kito bitu saba. Bitu saba gufa kubgaju. Iyo kose renosma, burdi wufuye kubgawe. Iyo chie mkufi, burdi wufuye kubgawe. Iyo kose kumvira, burdi wufuye kubgawe. The journey walking with God, it's all about dying. Kukena na nimana, nuruke, nurugo kufa mulimusi. Ufamu kubgawe, ufamu maranga mutima yawe, ufamu busake bwawe, ufamu byukunda, ufamu ma emotion yawe, ufamu masantima yawe, ufamu irari ry'umubiri, ufamu irari ry'amaso, ufamu byibone bw'ubuzima, ufamu buri munsi kubgawe kugira ngo unezeze uwaguhamagaye we Kristo. Kandi mu kubikora ni nakugenda usa nawe, ni nakugenda usa nawe, ukupfa n'urasa nawe, ukupfa usa nawe, ukupfa usa nawe. Iyo tutabikoze gutyo, bizasagara ari indirimbo ni umwaka wo guhinduka mu shusho ya Yesu Kristo kumvira tukakwanga guca bugufi tukakwanga renosma tukakwanga hanyuma tukasigara gusa dusena Yesu Kristo dusena Yesu Kristo dusena Yesu Kristo bizasigara ari sloka bizasigara ari indirimbo entreta Imana itangira ijambo ntabwo yayitanze gusa jisiko sloka yayitanze kugira ngo ubuzima bwacu buve ahantu busisange umwaka ntitujya kurangiza ubuzima bwacu bwisanga ahantu kandi ayo magambo aduherekeza ubuzima bwose twige kumvira umwana uri hano wumvira ababyeyi nta mwana ugira rezo ku mubyeyi hawe repara tujye urezo sawa uyu munsi ntabwo urabyumva uzabyumva mbese kera
preparado de urezo. Namuano rusha sumbeke. Umubyeyi burya bari mukuri. So wewe ukisikusabla kugira mujyane na wa mubyeyi bikusaba gusa wewe umvira ganduka. Nibigeraho ukumva ibyo avuga wewe ukisikusabla kugira mujye ganduka. Na uvuga ikintu kitajyanye n'amaranga mutima wawe kitajyanye n'ugushaka wewe ukisabla gusa ganduka. Na Yesu tuzereka byageze ahantu nawe nibyahura n'amaranga mutima wawe. Yarageze. Yarageze muri Getsemani yari cyaje gucara fuka marafuka ma ah ibyo yabihinduka maraso papa ko nundi kitukome na gisaka ibigome ko numva kabisa ah ntabwo byatamo rwose ntabwo byanze reka ngubwize kuri data nakoze byinshi natubuye imigati bari bararya ndakiza barwaye inkumi nazihumuye yewe ndahagurutse ibimuga ariko bimwe biranze ibyo biranze rwose amaranga mutima ngo yanze salamu bwira urabesha urakinwera urabesha urakinwera urabesha niba warakoze biriya ni turakinwera urabeshya papa ko numva byanze byakwame rwose hatuka ko numva njyewe hatuka ubishoboye guhindura inzira ihindura rwose nkemu yindi ariko atari yo sana mubwira urabeshya mbazi ku kuri buri gihe cyose ukuri nari mfite nguheshya imbaraga zo gutubura imigati niyo mbifite na n'ubu yo kuguzura ukuri nari mfite nguheshya ububasha bwo guha umurimo ni nabwo ngifite na n'umunsi kwa kuri niko ngufite kandi n'ububasha ni bwabo n'igifite wo kugusura mu bapfuye wo gusiga ukebe ganduka unyize I'm managing the things I'm leading the things I'm still in the leading I'm still leading I'm still in control don't worry trust me and submit amatoro yanga amaze gucikamo abantu barasubana amatoro kubera iki because they don't trust the leader they want to understand everything the leader is doing no who told you that na musi n'umuzayoborwa n'umuntu wumve ibyo akora byose naho dukora mu masosiyete yacu ntabwo tujya tumva ibyo abayobozi bose bakora umuyobozi aza kujya mu gitondo akavuga dufite inama kubera uyu munsi turahindura iyo organization ni departement papa kandi aho dukora nta n'ubwo tujya tunazamura iki uvuge ngo ariko iyi departement muyihinduye ngo abandi kimya ubuzima kuko kalare mwisho w'umwaka mwisho w'ukwezi fungura akanwa hano nyabure fungura akanwa hano none ahandisange mu muhanda ariko tugaza mu itorero because the text is something that is there when anybody can do anything so what you want as you want at the time you want nibyo n'itorero n'ibikinikira aho ngaho kitagira ubuyobozi kitagira imihigo kitagira excellence kitagira ibyo bakubasaba ibisobanuro kuko ikintu utagikoze neza kuko iyo waje ukererewe kuko iyo raporo utayikoze neza kuko ibintu utabitunganije kuko ikomeje itagenda neza n'ibintu biri aho ngaho ntawe ubaze undi ntawe undi tukwinjira tugasohoka n'ikintu kiri aho ngaho who told you that Jesus said nubake ikintu nziga itorero amarembo y'ikuzimu ntabwo azabasha kurinyeganyeza cyari ikintu gikomeye akivuga ntabwo yavuga ngo reka nzasubire aho ngaho idafite umutwe n'amaguru aho buri muntu wese akora ibyo ashaka mu gihe ashake mu buryo ashatse no yasubije avuga ikintu yavuze ngo nubake itorero ryanjye amarembo y'ikuzimu ntabwo azanyeganyeza sitari a strong organization well organized strong in structure oda twebwe twagize itorero ko tumushaka urabona tujye tubwira abantu buhoro urabizi ni ukubinginga tuntu tubinginga tuzabinginga kugeza ryari ntabwo tuzakora twinginga ntacyo tuzageraho twinginga so Yesu Kristo we dore umutima we submit nutagira renosma nutagira guca bugufi nutagira submission nubwo wasenga mara mutima wawe Kristo azakwereka guti urihe wa mutima ushaka urihe uramuzi usa gute icyo ushaka urakize ndabona gukize urapfa gusenga gusa icyo ushaka urakize so nitusenga ngo turashaka kugira ishusho ya Yesu Kristo buri muntu wese agomba kugira ishusho mu bwenge bwe agomba kugira ideas of what he's asking for agomba kugira ishusho y'icyo ari gusaba Kristo nitusenge gusa turashaka kugira ishusho yawe turashaka gusa nawe nubisenga gutyo unagire ide y'icyo uri gusaba Kristo unagire ide y'icyo ugitegereje gukora ugire ide y'uko bigusaba gupfa
Bila kusaba kupa, nufuka mwenda shita kusa nawe, umene mwabundi unukumila Kristo, unyiche, Kristo nyicha, Kristo nyicha, Kristo nyicha, nyicha Kristo, nasabuka, opeki, nito tuwa tufuka. Nitu senga kutu shabu hindu kapu shita Kristo, buja tuwa tumukila ngotura shita kupa. Kandu kukufa, sukufa kumubili, nukufa mwili kameri, bigara gazwa mwili renosma, bigara gazwa mkucha mkufi, bigara gazwa mkuganduka, onyo mutima wali mwili Kristo Yesu. Onyo mutima Kristo rafite, yoni usantima rafite, that was his feelings, that was his mind, that was the way he was seeing things, his perspective. Now, what is the process? We can have it. That is saying, yeah, divide it and you're right. The process of transformation. The intimacy with the Lord. The encounter with the Lord. Ubusabana ni mana. The encounter with the Lord. The new process, yambere. Process yambere, nuku ubusabane kimitri. The encounter, a personal encounter with the Lord. A personal encounter with the Lord. Try anything. Buke ito kia tufasa. Kia tufasa mubusabane kwa chini mani. Naraba vya yuko, kinzira kia mwuyoboro wambere imani koreshi. Mukutu hindu da, nuka ubusabane kutira na nawe. Kuko buli muntu wese asanikyo agenda na nacyo nuwa agenda na nawe. A personal encounter with God. Narababwiye umuntu usabana n'Imana. Ugira na umwihariko usabana n'Imana. Ugira umwanya wo gusabana n'Imana. Agenda hafi ishusho y'Imana. Imana igenda imwanduza n'umwuka wayo. Igenda imwanduza. Igenda imushika ubwiza. Igenda imuhindura. Akabaho yatekereza ukundi. Adamu wanje nujumbira, yotu nani nanye kukino. Arambira ngo, ugiruje mmasenge, kuko na bisi yoba kukiri hali ya ugaruka waje mbisi. Mina mikwambia sinakatani, nga oja mwini priye. Wende mwipriye, kuko na bisi, nujia yoba nabi kukira, niba bikukira, utaurudia unanichika. Because she knows what happened to me when I go there. Harabizi. Kristo banabi imana iyo mubona abantu b'imana bakegenda bati urabuza amasengesho yacu ntabwo agira imbaraga kurwasa na pas de feu kurwasa na pas de puissance parce que nous croyons que la prière est faite pour recevoir de Dieu des choses mumukati mukwambara makugenda makubaho makubaka makugura imodoka makurya neza no that is not the main purpose of prayer. The main purpose of prayer is to be transformed by God to fulfill God's destiny. Inego nyamukuru ya masengesho nibari kusaba ibintu Kristo yasengera giki. Kristo bibiravuga ngo hari ke babyuka no mukitondo bakamushaka bakasanga pamubuzi kwa mutipe ya byose sanga yadukiye nonari bakagenda bakamushaka cyangwa bakamusanga kumusoza gise gute ari gusenga yasengera giki umugati. Yasengera kiti umwambaro yasengera kakuba kinzi kona iyo yubatse kwisi yasengera kimotoka kona iyo yarafite kwisi yakira kingogo bezabandi yasengera kiti kibiye byo byabaga ari masenge yasengera kiti ugomba kubikibaza nganzi yubatse njewe nyewe mu masenge mana nubaki mana nubaki mana nubaki mana ngura mu mukodi mana ngura mu mukodi Yesu Kristo nganzi yubatse yasengera kiti mana twose ndarambye kugenda na maguru ndakwindije papa ari kukukozi wawe ikore mana kugira bamenye ko ngukorera no Kristo arande baravuga ariko se urasege ni modoka ngiye kwisi na sege imodoka papa urabizi nambare mana ninge ndashaka kurya neza ndashaka kubaho neza ndashaka mwami mana bikore Kristo ari kwisi yasengeraga iki icyo goba kumenya asenga Biblia avuga ngo amaze kubatizwa umwuka umujyana mu butayu ariyiriza iminsi 40 n'amajoro 40 usicyo yasengeraga gupfa parce que de prière dore icyo masengesho akora muri kwebe arakwica
iyo yakwije uhindurwa ugasigara ubaho kubushake bw'Imana. That prayer. Kandi mu bushake bw'Imana usigara iyo uberaho provision yawe iba iri already set in the will of God. Wamugati mushaka ya myambaro kwa kumererwa neza kuba kwarateguwe tayari mu bushake bw'Imana. Kugira ngo ube kumwa bushake bikusaba kujya mu masengesho ugapfa ku bwawe ukabaho ku bushake bw'Imana. Mu bwa bushake hari ibyo wateganirijwe byaguteguriwe. Yesu Kristo yiriza iminsi 40 n'amajoro 40 agira ngo yakora iki? Yari umuntu erega yari afite inyama n'amaraso. Yari afite inyama n'amaraso. Burya yicaga irari ry'amaso, yicaga irari ry'umubiri, akica n'ubwibone bw'ubuzima. Niyo mpamvu ubona arangije amashuri, ibigeragezo byaje kugira ngo data arebe. Let me check this thing. This is the way they established. They can get a guess if you don't know what to ndebe irari ry'amaso ko nticaye ko amaze gutunganya aho hantu kuko uyu muntu nabona mukoresha gusa ngoma kumekinga sba yuko irari ry'amaso ari mesheje irari ry'umubiri yari mesheje n'ubwibone bw'ubuzima. Reka rero satani vayo, satani arazi ngaho hinduriye imigati ibe hinduriye amabuye abe imigati maze urye. Yesu arabireba gutya rero ntabwo ubizi wowe waragira ngo nasengeraga imigati nari ndi iyo nari kuba nsengera imigati ari kuvuga Imana irasubije, irasubije n'ukuri irasubije. Iyo yari kubasengera imigati mu masengesho y'iminsi 40 yari kubavuze ngo Imana yaramusubije. Iyo yari kubasengera amazu n'ibintu yari kubavuga ngo ni ukuri kw'Imana, Imana igira neza isubije ndarahavaye nkiri mu butayu isubije ndigiriyo. Uwiteka yansubije nkiri mu cyumba cy'amasengesho ndashima Imana, yansubije nkiri mu cyumba cy'amasengesho kandi ubwo ni umutego uri imbere ye. Satani amwereka ibintu aravuga ibi byose fukamira amazi mbigu arabire baramubwira wowe nawe wala amike ngiye mwe mchezo mchezo hii ndeko kila tiliwingo ufuka mile limboni biji baku yoko pisi na jekusati nina kubizu oi chanza ni nanuku zikyo na sengira wala kina wana sengira kama zu kukira mbiboni yoko wana subishu wana sengira kama zu wana sengira kini katisi kakwari kyo na sengira ama sengira kwa maze kutunganya yara cheke kesege kamere maza sigara ali strong enough ali transformed and ready for the mission. He was waiting for the mission. Nema vile vuga ngo asubira Galilaya yambitse impara kazumuka wera. Yinjira mu rusengero kugiceta cyakane muri Luka. Hari nje mu rusengero umuroma cyo muri mana. Ahagara mu rusengero ababwira umugambi wo kumeza, ababwira some program, ababwira strategic plan. The spirit of the Lord is upon me. Harabira umuka wite kandiho. Waransigiye. Gukora iki? Gukora iki? Gukora iki? Lick. Watu wana bakia tivi. Ulinde wawu. Aya maga mwara soli. Aya soli ngani. Wawu linde. Harabu kile wona hawa. Kakubazi kiyabani. So, abani bimana. Unapuna masengesu. Amasengesu ni utulis ya mbele tu hindula. Kande ya masengesu ni kwa bila. Nagwana masengesu. Yenga himi yoti bini. Tusa mwini mganda tusengesu. Mana tulabu shimi. Urakose kumatera ni imusi. Urakoze data riba shekeribo. Aho urakoze mana. Urakoze mana. Turagushimiye kututashe. Tutasama. Urakoze mana. Udereke zikuti mbere n'inyuma. Imana zose dukingire. Mwizina Yesu Kristo amen. Ntabwo ari bene amasengesho ndi kuvuga. I'm telling you. Kugira umwanya w'umwihariko kwikingirana n'Imana. Aho Imana ikureba gutyo ukayireba mu maso. Ikagushusha n'ukuri. Ikakwereka icyo uri cyo. Ikagushira ikakwambi kugusureba nakubwira abandi ushusha abandi yewe reka nkwereke ikintu kagushira ariya ikakwereka icyo uri cyo ikakwereka ibyo wigira ikakubwira ibyo wahushije ikakubwira ibyo ugomba gutunganya ikakubwira intambwe ugomba gutera niyo wahushije umvayo ubwenge bwahindutse. La priere l'intimité ubusabane bwimbitse n'Imana mu masengesho niyo tulu ya mbere, niyo tulu ya mbere, niwo muyoboro wa mbere Imana ikoresha kugira ngo idusimbure ikibazo. Twebe nta mwanya tubonere Imana uriya bizi bizi urabizi ngo urakwa mbere kugeza ku cyumweru, urakwa mbere kugeza ku cyumweru, urabizi ame bizi ariko sako kazi ukora ninde akaguhaye amaguru ukoresha ninde wayaguhaye umwuka ukoresha ninde waguhaye imbaraga ukoresha ninde waguhaye. You don't have time for God but you have time for you. Satan no lo ha podido hacer. Va
ageze ku isi aba tya dushushanya na mwanya wiki rugawo usikora abantu bakora abantu batagira amafaranga yabo kito tiva ni joy glass parce que nani ki yigira ubu nani ki yifiti ese muna rebi muso na bugari ko ubi ubi simubaye mu ruko simana bite jawo wotu bona na madan ku sadan kwa se tukira uta tukaita rrrr rrrr Katre ngatuka, katre ngatuka. Kuko ngurira hantu ngarwa magana cyangwa cyagi za kibungu. Ni mu kindi gihugu. Ugakoma kubika katre re kugira ngo ambuteje taza kumfata agere nka za kibungu cyangwa mu mutara kare. Buri munsi ajya gukora mu mutara akagaruka Kigali. Mu mutara Kigali. Nibabona n'umugore abana nibamubona hari nge bajya gufata umwana ubwo mutamu ni ugenda gutyo umugabo agasigara na watazi ni gutyo hanyuma rimwe nimba akajya gushaka umwana ku ishuri bakamusanga umwana bakinze ishuri umwana yicaye hanze ategereje uwenyine ategereje ababyeyi and you are saying that you are building the family urukuba ku muryango hanyuma ejo bundi bidicika imana pastor nsengere nsengere rwose ufite ikibazo gikomeye mu rugo kandi ikibazo you are responsible hari byifuzo dusengera bitari byifuzo niyo mpamvu tudasubizwa ntibiravuga ngo umuntu asenga ntimuhabwe kuko umusenga nabi hari byifuzo tuzanira imana imana ikaba nta byifuzo turi kugeza ubu ntacyo uravuga ntacyo urasaba ongera usabe na ukambwira no natinze ahubwo namaze iminsi irindwi n'ibiri gusa navaze karangiye unakoze na 21 ntiwabibonye imana kabone ntacyo uravuga kuko nagenda nabona Change your mind, take a decision, and move. We don't must let you biramucanga yari ndasubira mu gihugu cye atarumva ibyo namubwiye bana b'imana nutabonera imana umwanya satani azakubonera umwanya nutabonera imana umwanya satani we azakubonera umwanya uzima mvuye azakubonera umwanya imana nifata ku ngufu satani we n'umuriganya azakwiba umwanya we afata ku ngufu ajya ye akwinjirana utanamusabye imana yo nta bushobozi mwana wanjye yo abizi I'm still waiting ndacyategereje umunsi uzambonera umwanya tuvugane hari byinshi nakubwira ariko narakubuze ntacyo ndategereje ubwo sa imana iri gutegereza satani nitegereze yo nitegereze irakwinjirana ikindi nikajya mu mwanya bakawukoresha kandi iyo yakoresheje umwanya wawe wimye imana oh urarira urarira narababwira ibintu ndi kubabwira sindi kubibabwira kuko ndi pasiteri ndabisiko bamwe muri mwebe murabizi buri mwaka njya mu minsi mirongo ine ngikingirana ngasaba imana ngasenga ikampindura ikampa imbaraga ikankomeza nkagaruka ndi mushya nkarekura ubuzima bw'imana imana yampamagaye kurekura wabivuga wabireba ukavuga warabikora kuko ari pasiteri ntibyahamaganiwe narakubwiye ngo nakoreye kampani imyaka icumi nari mukozi kimwe nawe mbere ko uzanga umurimo w'imana kati buri mwaka nabaga mfite igihe cyanjye cyo gusabana n'imana nagiraga iminsi cumi n'umunani uvurable ugashyiramo n'amawikendi nabaga mfite buri mwaka umwe 27 juru wa 28 juru ya konje muri iyo 28 juru nabaga mfite 7 juru y'imana nasubira mu kazi mfite refreshment maze wowe ukagendera ku isi ngendi kuguruka utazi aho mvuye aho nanyuze ukagira ngo turakora na turasa ntabwo dusa n'ubwo tubyarana muri birimo nubwo tubana sinzabwo dusa njye mfite amababa wowe uragendera ku isi uzabaze ntabwo nigeze aba umukozi uri aho ngaho tuwafekiteke umukozi akazi karamunaniye kubera amasengesho asenga gusa yiriza ubusa gusa asakuza akazi karamunaniye no uzabaze uzagenda ubaze aho nakoraga I was an excellent worker buri mwaka bankuraga muri koje buri mwaka bankuraga muri koje nta mwaka n'umwe narangije koje you know why kuko nagenda kare ibintu bikagara
mushake masasu agaruke mushake masasu akaze basi minsi biri bibintu babanza bitunganye abisere ku murongo maze akomeze kuje buri mwaka none turahongaho ngo turakora ntabwo dusaka imana turakora ntabwo dusenga urabona pasta nta mwanya ngira wo gusaba rero urabona pasta ije urabona urabona imana izakomeze kurega urabona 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 ati satani araturya araturya kuko we ameze nk'intare ishaka irangwa irunda runda gusa ishaka abatotoma irangwa gusa atleta uri kubonera imana umwanya urakabimwima ni nako satani ari gutotoma no turakare turakare urabona ari intumbi ihagaze imbere yawe indi karanje ya gatatu ndi gukora mu mwaka urabona mfungu urabona nari kuvuga maze iminsi 21 nigisha buri mugoroba urabona mfuye urabona nari muzima urabona nari gutekereza ibitekerezo biri kugenda bicika bicika kubera kwiriza cyane ubwenge bwaragabanutse ibitekerezo buriya ntabwo agitekereza neza ibitekerezo bigenda bimucikacika akavuga a akagera ngo agasimbuka akavuga zede akagaruka kuri be kubera ko kwiriza cyane byamugize ibicanga gucanganikirwa urabona ariko meze urabona bazanye kwa sa matematika wasiga wowe hari ibintu tugomba kurakara hari ibintu ngewe ndiga ngewe ndiga niyo mpamvu nashaka imana na mwanya ndiga ubundi nawe ndakora ngewe urabona ubundi urabona abana satani ari kubarya ari kubamara wowe uvuga abana iyo batangiye kugutesha umutwe ukaga pasiteri abana barananiye dusenge pasiteri abana rwose pasiteri abana ariko abo bana bageze aho ngaho gutyo waruriye bana b'Imana we are spiritual beings we need to live spiritually if you don't understand that you'll fail in Christianity turabantu twahawe mu kubaho mu buryo bw'umwuka nutabaho mu buryo bw'umwuka uzapfa usumirana uzaba nk'ikintu cyagumiranya ngo mu mwuka urebe ibintu biri gukoreka n'umenya aho biva n'aho bijya nyamara Imana yaguhaye gusoma kurimo wagombye kusohora gusohoka rero wabanje kujya mu masengesho hariya niho twita intare mu masengesho niho twita idubu hanyuma tugasohoka tugahura na goliyati uyu niwe urukubate rukuba uyu iyi ndwara iri shomaje ubu bugumba uyu ubu nibwo bukuganga goliyati we reka mbereke nta nubwo mwitisa inkoko ndamwitisa amagufa umuntu uvuga gutyo agomba kuba yarishe intare n'idubu umuntu uvuga gutyo agomba kuba yarayishe intare n'idubu ntabwo wabwira goliyati gutyo utigeze guhishe intare n'idubu idubu se umwikiranye idubu yikiranye n'intare yikiranye wikira ahantu uba wenyine ya dubu n'intare nababwiye niyo kamere za ntambara yo mu rwishwa za ntambara duhura nazo igihe urarikira nta muntu ubibona biba biri gukoreka muri wowe biba biri gukoreka muri wowe igihe wifuriza mugenzi wa kibi igihe wifuriza ikintu kitari cyawe igihe utekereza ibitekerezo bitari byo ibyo bintu ntabwo bigaragara hanze izo n'intare n'idubu ugomba kwica mu ibanga maze iyo usohotse goliyati akagaruka akamubwira stop we goliyati ndi mubi we urazi wowe ntuwe ni ubwoko bw'imana wowe uratuka imana ya israeli ugatuka n'ubwoko bw'imana ni unasoni uko niko abantu benshi niyo bazi gusa safari umuyoboro wa kabiri safari imibabaro suffering that was the second tool of transformation suffering aho rero niyo bakristo rero mana yange we ibi nibyo tutashaka tubabare akababaro ntitugashaka suffering umva rero ku bwa kristo tugasaba gusa na kristo umva rero icyo tugomba gushushanywa nawe ucyumve ukirebe nyamara nubwo yari umwana w'imana yigishijwe kumvira kubw'imibabaro yihanganiye nasomye nabi reka nsubiremo kubw'imibabaro yakwebye nasomye nabi reka nsome kubw'imibabaro yaciye hirya yagize gute bana b'imana yigishijwe kumvira
implementation yokupfa yakiza kuti mipabaro yadiangani abantu bese nibajinduka kupo banga kuba bana banga kuba bana they don't like to suffer when you see we kumvira kuti mipabaro yadiangani kana amaze kutunganwa wapivishe amaze kutunganwa amaze kutunganwa boss abera bamuvira bose umuhesha wakatiza kadashira safari abana nimana ikinicho rero kisa bantu beshi nibashaka ngo babana nekambere ke difference ya Sauli na David urabizi leadership zaba bitandukanira Sauli yari umwami akigeza nyura muri process of transformation David yari umwami wanyuze muri process of transformation nyuma leadership zabo zombi nago zameze kimwe nago zigeze zingana nago bakoze kimwe kusimavu the weakness of Saul was someone without the process uyungu yu Dawidi yari a king in the process chanyuza hando la kandwa imani la mukanda imani la ya kanda kila imani la kanda imani chisha bukupi imani mwigisha kumvira imani mwigisha kukanduka akajereba Saul aramu kambani akabireba kutia basenjareba kambira ngo uyumusu iteka ya duwa imuanzi tumwiki akababira mwitonde bana na ukora kumunu asizo mafuta limana neka kumubandu kile uiteka uwe njina za azihorela he learned to be obedient and to submit to the leadership of a king even though he was a compromised one hari bintu twikira gusa mu mubabaro turebeba dirike tuye patient utarategereza urandi kibazo kigusaba gutegereza niko zamenya ngo urihangana cyangwa nako uzi kwihangana ariko nabwo twahagara mbere mwaje si patient je sais non patient mon frère tu sais moi je sais non patient no reki kibazo kize kikuchuguse tumenye muri patient cyangwa se nako uzi kwihangana urabizi indanga gakiro z'ubwami le caractère divin s'implémente à nous ça se manifeste à nous quand nous traversons les moments difficiles c'est alors que nous apprenons le caractère divin c'est alors que nous faisons asseoir le caractère divin en nous Saul was a bad king il ne plaît pas que ça la victoire OK ouais imana ambiye musane ya nyama uyu mugabo twadutegereje araje musane ya nyama nziza twatwa mubiki araje amaze kurya naje gusaka indogobe hacana by'indogobe nyama yeso za kupirukia kusanyidi ese bundi baratuka mu bitondo kumano bageze mu zarabira buri mugara kwa kete imbere hari cyo sapubwi hahita mubwira kwa tamavuta rusi pa mire nani mire mafuta ni ubali mwana wa Israel gute nona hanus nuna nutu tanduka unagira hadi mbere unamuta na bahanus bari kujya kurana barakuhe cyubahiro bamwe barakunda buri nyama abandi baguha umugati abandi baguha ibintu hanyuma uratangira uhanure kimwe nabo kandi ibi bintu nibimara kuba uwiteka araguha kugira umutima wuzi ngako kanya batanga na Samuel agirundi mutima bintu biri kwasa binanguka tu biranguka tu utegwa baragenda bageze imbere bajya kushaka Samuel ahamagara abantu muze mbere ku mwami baje kushaka umwami basanga yihishe kurwa he was a king without passing in the process of transformation ari kurebe Dawidi kitanga na kya Dawidi urebe karakteri y'umwami ari muda urebe karakteri y'umwami umugabo ari sikufa kubwe umugabo nawe ye nitiba ino kenda kuyakiro baba il était mort à lui-même. Les kabakire ni kingi. Kisano kukutangazi. Usitandukano ya Adamu wa mbele na Adamu wa kabiri. Adamu wa mbele is a man without a process of transformation. But the second Adam yari in the process. Adamu wa mbele yare mwebusa ali mukuru. Usikule muri mukuru. Yare mwari mukuru. Aremwa ari umugabo ari umugabo nta muntu yigeze akandukira nta muntu yigeze kumucisa bugufi nta hantu yanyuze nta hantu bamukanze aremwa ari leader barakuremye uyobora ibi byose n'ibyawe a man without a process arangwa gusa aremwa ari leader he was created a leader avuze gutya baramubwire ngo ibiri byawe uyobora inyamaswa ziyizi natangira ukore tangira ukore mwori biki mere hei wetangu tanga mazina ichi ufuga jose na kemero ichi ufuga jose na kemero
was created a leader. Ariko data maze kubona witness ya Adam wambe. Aravuga wakabiri n'abavuka ari mukuru. N'abasha kuvuga ari mukuru. Nibisoboka, nibisoboka. N'abasha kuvuga ari mukuru. N'abasha kuvuga ari mukuru. Wakabiri kugira ngo akemure kibazo cy'uwambere. He will pass through the process. Abu mwana w'umuntu samu kubita kanyafu amubwire ngo icyara mubwire nyuma bivuga ngo uko yagendaga kura yakomezaga kubwira ubu agwiza ubuntu akagwiza ubwenge akagwiza umwuka. He passed through the process of growing level after another because of the process. He has been able to serve and to fulfill God's will. Pane bindi bibyo kukura ku nyuma nubona umukozi imana atafite ingovu ntuzamukurikire. Nubona umukozi imana atafite ingovu ntuzamukurikire. A true man of God must pass in the process. Akagiribia yayo kurira akarira imana ikareba nawe tayari akarira akihanagura akongera akakomeza. A realité, if you buy quick, if you use on my meat, it's a mix of me.
yakagombye kuba ari ibintu byaratunganywe imyaka icumi imbere urabisanga abantu bashyira abantu mu masomo yabo hari abantu bashyira abantu mu mashuri yabo uyu mwana w'umukobwa ishuri rye yagombaga kurirya wenyine yagombaga kuryiga ari wenyine none arishyizemo umuhungu w'abandi arishyizemo n'abana bavutse uri kubabaza abantu kubera ikibi kuko iyo wanze guhinduka urababaza abantu iyo wanze guhinduka urakubitisha abantu yakagombye kwiga guca bugufi aha yakagombye kwiga kwihangana aha yakagombye kwiga kuganduka aha bakamukoresha ibyo adashaka ariko akabikora kubwo kuganduka bakamubwira ngo ujye winjira disneve nubwo yashakaga kujya muri feye ariko bavuze disneve agakata mana ndapfuye tu yavee nayishimye nayishimye mana urabibona tu urabibona imana kabuza urarira ariko hari ibyo ndi kugutegura mu myaka icumi mana urabibona mana imana kabuka rira nta kibazo kuko imibabaro wihanganiye yize kumvira yize karate y'umana yize kugira umutima w'imana abantu barashyira kukweba amashuri y'imana because they are escaping to suffer baranga gukubitika baranga gusufura abantu barahemuka kubera ibyo erega yosefu iyo yari kwanga kubabarwa yari kuryamana n'umugore wa potifari ariko yaravuga ishuri sinari kwepa I'm here because of the Lord. This is my school. This is my studies. I need to take it. I need to make the paper. I need to make the homework. I need to finish. I need to succeed. You are the shoot. You are the language. You are the language. You are the language. You wish to do that. You go to the fashion. Abagabo ntibifashe abagore ntibifashe amatoro ntafashe kubera iki abantu benshi ntibapfuye banze kwiga bamwe imana yabateretse ahantu imana ikwaye umushumba bona pasitero turi divisini pasitero turi divisini imana yaribeshye kuzana muri iryo torero yaribeshye rero uzi uko ibuvuze uryo uvuze mana uri umushumba kuzana kuri imbere y'umushumba nakagombye kugira umushumba wundi atari uyu ni ko ubuvuze kandi uwo muntu w'imana imana yamugwaye kugira ngo akwigize I'm the result of the pastor who trained me. Urabona kuri ndi kuvuga singini ibintu nizera uzimavu paske wabi noje nago abi nigishije. Nago yabi nigishijemo. Hago yani nigishije. He crushed me somewhere. Hari cyo kukarira umwana, hari cyo kumukubita, hari cyo kumuhana, hari cyo kumukuyakuya. Ariko nago tuzabona tukuyakuya. Umwana azavamo iki uhereza bombo buriwusi bombo ntutamwigishe kweganya amagufa azavamo iki azagera ngo avurwe muri resitora atangire gufata inyama bidafite bageze ariko uyu mwana ufite imyaka ingana gutya ni gute atazi kurya inyama utangire kuvuga erega amenyo ye arabizi amenyo ye amenyo se yagiye kumera gutya uriya hari abantu rero imana ihereza ibiryo byo kurya kubera babo bakwete amashuri y'imana reka mabwire uyu mubyeyi wacu aricyo aricyo uyu munsi adutwara uko adutwara atuyobora uko atuyobora leadership imeze uko imeze uyu munsi kubera ibihe yanyuzemo ibihe yanyuzemo trained him developed a character in him niyo mpamvu ushobora kumubona gutyo wamukandagira ugatambuka ukibaza ariko uyu muntu ari muzima siwe yabigizwe n'ibyo yanyuzwemo paske imana yamucishije ahantu iramutungana amaze gutunganywa bose abera abamwumvira bose umuhesha w'agakiza uyu munsi umubyeyi ashobora kuhaguruka hano agashyiraho ikiganza ugakira akakurekura nkanjye yashyizeho gusa ikiganza ibintu bigenda biratunganya yabaye muhesha w'ubuntu gute kuko yabaye muhesha w'ubuntu yabaye muhesha w'ubuntu yiryamye ku gitanda aseka yabaye muhesha w'ubuntu kuko yabanje gutunganywa abantu benshi aha abadayimoni babumvira n'indwara yo ntiwabwira indwara umwana we ndabuze we dayimoni atuka dayimoni akureba ntoki wowe uri muhesha w'ubuntu ntutuze ntabwo ufite uwo watangiye guhesha umuntu umwana wowe ntabwo umuzi wowe wanyuze wize njyewe nize Masasu njyewe nize Oxford Wizard Sword, Diamond of Oxford. You've abused them with Shulki Witeka.
yumva banyuze mu kababaro yumva bakanzwe n'Imana yumva bakandagiwe n'Imana yumva bona kubishaka urabikwepa buri munsi kandi kunyuza njye mureba reka mbabwire isitwari yanjye kugira ngo uyu munsi mbone n'igikondo nabuze ukuntu byabaye dadi yagiye kunyoreza gikondo narahabaye amezi icyenda mbaza ukuntu nahabaye nabaga Nyamirambo tumaze gukora ubukwe 2004 dukora ubukwe tuba imyaka itatu Nyamirambo bigeze muri 2007 nyirinzu arambwira ngo nyaboneka ndashaka inzu yanjye ndambwira nta kibazo urabizi njye n'umukristo ntabwo twakirana rwose ndi gushaka inzu mu kwezi kumwe mu mwanya iminsi 33 ishaka inzu ushaka inzu irambwira ngo ndashaka inzu peti unataka njira ntabwo hariya hari ahantu ugomba kunyura ndashaka inzu inzu irashaka turanyurana shaka inzu inzu irashaka turanyurana nanyura iburyo inzu ikajya iburyo najya iburyo inzu ikajya ibumoso ndabizi ko uyu munsi ntabwo wabyumva ni gute wagura inzu muri Kigali amezi icyenda ufite amafaranga ntabwo wabyumva ndabizi ko utabyumva uzana agiye kuba bigeze ya minsi 33 irashira imaze gushira nyir'inzu araza ndamureba ndambwira amerezi kimwe kimwe ninayibona ndakurahiye ko uzaguha inzu yawe kuko ukuntu twabahise nshaka kuzatandukane nabi araza ya kira cyumweru kiragera inzu ntabwo iraboneka ndamubwira ariko ejo uzaze mu inzu yawe aza kuza mu inzu uzabona agiye kuba mbwira mugenzi wange w'umuseribateri afite inzu ibyuma bitatu ndamubwira reka nshyire ibintu byanjye hano bikeya nze gatoya ikimweru kimwe mu byo muri bibiri ndi gushaka amazu bakomisiyo bari gushakira ndamba nimutse njya muri iyo nzu ya mugenzi wange yararaga mu cyumba kimwe icyumba kindi tukagishyiramo ibintu icyumba kindi tukakibamo njyewe madamu n'abana babiri matela yacu yari nini urabizi matela y'abashakanye icyo cyumba cyari gitoya matela hano yazamukaga bujya hano matela ikazamuka gutya tukarara muri fe urabyumva tukarara muri fe hano matela ikagera ku gikuta ikazamuka hano matela ikagera ku gikuta ikazamuka tukaryama muri fe mbwira mugenzi wanjye mu cyumweru kimwe nzagera gute zimuka icyumweru kimwe utasikira isitwari yawe ukwezi kurashira kwa mbere kwa kabiri kugashyira ntanga amafaranga abandi bafata amafaranga banyorera inzu inzu imaze kuzura bayiha wundi muntu basubiza amafaranga ubwo yamaranye imezi aya abiri n'amafaranga agenda inzu nirawuzura igiye kuzura igiye kandi buri munsi nkayisura nabona biri kugenda neza akazi nshaka karimo utukaro dusa bebeni twiza dusa ubwo namuha amafaranga arayakoresha arangije nyuma y'amezi abiri asubiza amafaranga mugenzi wanjye andeba nkamureba nkahura n'abantu tukajya mu bukwe bakambaza mwari mwibuka ntabwo ubizi byari byo wowe ubu n'umugabo kinywa tu unakosa fata gutya bibi na batoto we ubwo natumika bibi anatumika mu banki ubwo natumika mu elektrogazi cyangwa muri amafaranga mufite mwebwe muri abasazi mwebwe ntawe ari kumva icyo kibazo ntawe ari kucyumva iyo muntu ari mu ishuri ry'imana yumva na nyiraryo ishuri ry'uwiteka rimenywa na nyiraryo yumva na nyiraryo amahirwe nari mfite ni ayangaye ayo mafaranga ya garanti mugenzi wanjye twabanaga yari komesa hari igihe yanyarukaga dubayi akambaza ndasanga garanti nuko nanjye mwumva ope kugira ngo aramenye ko nyafite haba bebe basi akagenda gutya iyi semeni bakomisiyoneri bari gushakashaka nkayamuha akagenda deju hanyuma inzu ikaboneka ndamubwira iyo amafaranga ndayakeneye ubwo yavuye dubayi araje arabwe nta kibazo ni ibintu yafata mu mutwe nagenda nkayafata rero nagenda n'abakomisiyoneri nkirukanga nta kintu kibyaye nkagaruka bisara nefumwa ndafungiranye igikondo imana yafungiranye igikondo nefumwa ukareba abantu mu maso ukabona umuntu ataragira icyo avuga ariko ukamenya ikibazo agiye kukubaza warabibona ukabona umuntu gutya ntacyo yari yavuga ariko amaso ye yavuze umenye ikibazo ndetse agiye kukubaza mbere utaramusubiza abantu baramamagara barangicyaza wowe bite byawe kuki bibiri wowe wagiye ariko mugezo na soni ujyanye umugore ujyanye abana na soni kuki utagiye kwa runaka kuki papa nawe nta mugabo usubira iwabo ntabwo najya kwa nawe nta mugabo usubira iwabo
kufita jie kwa runaka, kufita jie kwa murumu na wawe, kufita jie kwa nani, njai, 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 na jie kukila mzaga nuki, hamuga musubili wawe, wa musore lika mkubili, musubili wawe ule muka. I'm sorry for that language. I'm very sorry, ariko nuko bimeze. Umugabo nagwa kora ibyo. Biravuga ngo umugabo azasiga sena agenda bane na mugenzi wa be bombi babana karamata. Usubira inyuma usubira. Usubira muri abese ya mama wa emusirane nzu ya naniranye nzu ya buze usubira muri beso. Mba murugo busima kuko nari nzu bari shuri by'Uwiteka. Ndakubitika mundwa ni soni siswa bugufi ndamanuka ngubusa madame yakora ka muri building ngora muri ntugasa tufite imodoka tutafita kuyiparika mama imodoka umuntu aranyicaza abantu bake bafamili baranyicaza urabona ibyo twakubwiraga wagiye kugura imodoka utanagura ikibanza wamu ariko wumve urabona ibyo basore urabona ibyo basore urabona ibyo basore wajyaga kugura imodoka utanagura inzu na soni wajyaga kugura imodoka utafite naho kurara na soni ntabwo ariko nyaboneka ariko ishuri ry'umuntu rimenywa na nira kubabara rikwigisha ibintu byinshi turahaba amezi icyenda nibwo natangiye gukunda gikondo kuko niho nabaga ayo mezi icyenda kuko niba ari ahantu nifuzaga kuzaba ahantu kigali ntabwo numvaga ariko nshobora kuzaba gikondo n'umunsi umwe kuko ubuzima bwanjye nabutangira umuntu wabaye nyamirambo akiri umusore agashaka se nyamirambo kugira ngo yumve ko yaje kugira ngo yumve ko yahava yakubise uzaba abaza abantu babaye ejo uzi ibyaje kuba nyuma y'amezi icyenda imana irankura injyana ahandi hantu kicukiro mbona inzu ndayishyura ndimuka maze kwimuka nyuma y'umwaka umwe wuzuye numva rimwe telefone alo what uriye uze ndahari tu uracyari muzima ndacyari muzima ndagushaka uze tubona ndagenda turicara turaganira arambwira ngo uyute cyangwa uriye yaduseze ni byurimo uriteka aragushaka gikondo ya byukizwa yo rusaga uwabyuka ya yo ya yakoze ku muntu wari umaze kuva muri shuka uyu munsi you can come find me uyu munsi iyo gikoro ndikubwira narahakishijwe bugufi uyu munsi ufite inzu yanjye gikoro sinkodesha mfite iwanjye mfite n'ikindi kibanza n'ikindi maseleyaje nakubaka n'inzu ya kabiri n'aya gatatu nayubaka uyu munsi abantu basigaye baza iki kibanza watubonye gute vraiment oui il passait la vie du condo il y a rien négligé c'est qu'à l'étendue hanon a la fille and let me tell you is my territory qui condo is my territory avant il va chaka kuba barabara kuba masuri imana bagashaka za arrangement za shortcut ibintu nzira bugufi nzira y'ubusamu emera amashuri y'imana arema muri uwo w'impinduka niyo muyoboro wa kabiri nyuma y'umuyoboro w'amasengesho hari akababaro ibyo byo kubabara nuzabe nka adamu wa mbere yavuze bisubira ibintu byabo atazi ukuntu biza atazi ukuntu babirwanira ukuntu babivunikira ukuntu biza na babizi abiguyemo niyo mpamvu yahemutse vuba adamu wa kabiri ntabwo yahemutse zimavu yanyuze muri hari abakozi b'imana benshi njya mbona abantu ni umukozi w'imana narahamagaye wanyuze ngo wigishijwe nawe njyewe narihamagaye urihamagaye wowe iri joro ndatangira process ya gatatu niyo tuzageza ku cyumweru discipleship as the gateway of transformation wowe wahamagawe nandi wagizwe umukozi w'imana nandi njyewe njye n'imana gusa yera mama gaye na mama yema kwa magara gutu may the lord bless you hallelujah
Oya. Jaguru kimaze mami atusengere. Oya. Nifuje bon appétit. Changwa se digestion. Bonne digestion. Alléluia. Tu sommes dans ma voie yacu. Alibino wanze. Ali kuyu musi vuge mana dare kuri. Wanze kwemera ishurutima. Ahubwo utanga ama justification. Imani dufashe nitutangiye kuhangana n'Imana ahubwo tuganduke bana sifire amagambo menshi na gushaka kubisubiramo ariko uyu munsi ari opportunity amahirwe kugira ngo tuze niba tutashoboye gusenga umukanya ariko uze nijoro niba ushobora kuza n'isaha imwe niba uza amasaha abiri ariko uze dusenga n'icyifuzo cyanjye n'umushumba wanyu kuko ari igihe uba twakongera kuvuze ngo niba ubura umwanya satana azaguha umwanya n'ubura umwanya w'imana satana azagushakira umwanya imana idufashe tuzamuye amaboko yacu nanjye se witeka mana yacu twumvise kuko wigishijwe mana mubabaro waciyemo mana hari byinshi abana baba barimo gucamo nanjye hari ibyo ndi bo gucamo ibyo mushumba mubyeyi wacu arimo gucamo